Yes, ndagusuhuje nanone ngo ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vili Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu niba uhari ni byiza cyane dukubita izo subscribe tuzikenera cyane umunsi kugonde tuba tuzishaka wagira ngo tuba tuzinyotewe numara kuduha izo subscribe turahita dukanda kuri aha kunzo gera gatoya noneho ubundi ube wiyandikishije ubaye member wa Rwanda Paparazzi TV uzajya uri muri bamwe babona makuru hakiri kare saa 11 za mu gitondo kugeza umunsi wose saa 4 z'ijoro uri murasagamba ukurikirana makuru yose uko twaba twayakuzaniye reka twihute cyane tujye mu ngingo z'ingenzi zigiye kuba zigeza aya makuru reka twiruke tujye mu burasirazuba naho imirwano irakomeye ni nkiri muri Kherson no muri burasirazuba hangaha muri Luhansk naho ibintu byakomeye reka turebe ahantu hitwa Zolate nababwiye yuko ifitwe n'ingabo z'abanya Ukrain ndetse hari n'ahandi bashakaga hitwa Artemivski ahangaha Artemivski muzi imbunda yahavugiraga mu minsi ishize abanya Ukrain bari gushaka kuwafata noneho n'ahandi hitwa Skonovo ahangaha Skonovo rero iyi mijyi uko ari ibiri abarusiya bongeye bitabaza ingabo z'aba Wagner group barabitabaza ngo baze barebe ukuntu bashobora kuba bakubita abanya Ukrain bakava hano muri Artemivski ndetse na Zolate ikintu rero nshaka kukubwira ntuje kure ndaje nkubwira neza nyakuviri muzi ibibazo aba bagabo baba Wagner group bahuye nabyo muri kino gice cya Zolate baje bagira ngo nibyo kurya byo kurya cyangwa bakabirya nka makaroni cyangwa se ukaba wakwirira ibiryo byihuse cyane mbega bita gusaba guhekenya cyane niko nabyita ariko ibyo bahuriye nabo hano ntujya kurendaje mbikubwire ego niba uherereye muri Amerika ukaba uri muri Canada ariho uri kudukurikiranira dutize ku matwi yawe noneho ubundi tugukubita makuru ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muherereye muri zo muri ibyo bihugu muri Canada ndetse na leta z'ubumwe za Amerika ushobora kuba uri muri California cyangwa uri muri Georgia cyangwa se ushobora no kubona n'ahandi Nevada ushobora no kuburi ahangaha muri Ohio cyangwa se Dayton tutibagiwe na New York cyangwa Washington DC Rwanda Paparazzi ni ihuriro ry'abantu bose bumva ikinyarwanda kandi bakunda kumva amakuru yo ku isi ikaze kuri mwese yewe reka tugerageze noneho dusubire muri aya makuru ya Luhansky tubanze turebe aba Wagner group bibagendekeye gute hari abantu njya mbona mu bitekerezo bajya bakunda kumbaza ngo ariko je wa makuru nyakura hehe ntabwo ushobora gupfa kumbaza gutyo ngo makuru nyakura hehe ngo nzagutangarize niba niba ugira telefoni cyangwa ukaba ufite uko ushaka amakuru ujye uyashaka jyewe ngo ukubita suruse sinzi niba mutajya munumva aho mba nakuye amakuru ariko ntimukajye mutinda kuri ibyo muri kumbaza mukunda kubimbaza cyane iyo bakubisa abarusiya ngo ayo makuru ngo bayakuye hehe mujye mujya kuri televiziyo zibakubite bihuha jyewe narababwiye nti ntabwo nzigera mbeshya umunyarwanda cyangwa umurundi never ngomba kubaha amakuru yaba umurusiya yaba umunya Ukrain ntacyo mfana nabo icyo mukimenye nta na kimwe ngomba kuvuga amakuru nyayo washaka ukayumva utabishaka kwa hele reka twihute ahangaha muri Zolate ndetse na Artemivski bahazanye ku munsi wo kuwa mbere ingabo abarusiya bahazanye umutwe bifashisha kugira ngo babashe gufasha izi ngabo za Luhansk noneho barebe ukuntu bashobora gukubita ingabo z'abanya Ukrain zisubira inyuma iziri Zolate na Artemivski ariko kandi nubwo bagerageje gushaka kugira ngo barebe ukuntu bashobora kubasubiza inyuma uyu mukuru uyu munsi kuwa gatandatu turimo dusoma inkuru ku munsi wo kuwa gatanu nibwo bagerageje kuzura umugara bashaka kugaba igitero kugira ngo barebe ukuntu bakubita ingabo z'abanya Ukrain ziri hano muri Artemivski ariko nkubwije ukuri ibyabaye kuba wigani ntabwo ushobora kuba kuri Wagner group
kubyemera abawigani group 48 kano kanya bari mu maboko y'ingabo z'abanya Ukraine bahise babafata ndetse nyuma yuko barasa cyane bamaze kurwana abandi 18 bahise bahasiga gatwe ahanga muri Ajtimivski ndakubwiye ko babakubise batazi yuko baturutse ibyerekezo bibiri bo baje baturutse ahitwa Alchiviski niyo baturutse bari kwataka ahitwa Artemeviski noneho mu kuhataka hajuru yahangaha zorate hari ingabo z'abanya Ukraine mukuza rero bahise babagotera aho hafi byihuse cyane bigira abarwanyi ngo nabahanga ngo bazi kurwana ariko kandi ibyo babakoreye ni ibindi bindi nkuko mbigusobanuriye bahise babafata abandi bahita banahagwa ku ruhande rwa Ukraine batangaza ko ibifaru byabo bigera kuri bitanu na bifaru birindwi bigera ku byahise nabyo rwose bibasa kwashwanyagurikira ari ku mirwano yari iri hano muri Artemevski ni imirwano yafashe hafi amasaha atari menshi yari atatu abanya Ukraine bari bamaze gukubita ingabo zari zije ziri kumwe n'iz'abawigani babasubije inyuma ndetse babakura muri Artemevski kuva aho baturutse baza muri Artemevski ahangaha bari bari kurwana ni ukuvuga ngo kuhava basubira inyuma bagiye mu birometero hafi 30 niho bahise babasubiriza inyuma imbunda zibasha kuba zacecekamo gakeya ariko bamaze gufata baba wigane niba ukurikirana neza uyu mujyi wa Artemevski ni umujyi urebye usa naho mu rugabaniro rwa Donetsk ndetse na n'uyu ngu rwa ntuza rwa Luhansk na ahantu kahani mbibi na Harivoka ndetse na Konstantivoka ariko ibyo bice byose bifitwe n'ingabo z'abanya Ukraine rero urumva byari byoroshye cyane kuba bashobora kuba babafata bakabagwa gitumo bitewe n'ukuntu ibi bice byose bari bajemo byose bikontrolorwa n'ingabo z'abanya Ukraine n'ibyo byari bihari rero ubwo babagabagaho igitero bakekaga yuko bishobora kuza kuba byoroshye biba byoroshye bahageze abanya Ukraine babaturutse impande n'impande bahita babagwa gituma abandi basirikare ba Luhansk bo rwose bakijijwe n'amaguru biruka nk'abasubira mu wundi mujyi mutoya witwa Archevsk uyu mujyi mutandukanya hari Archevsk hakaba na Artemevsk ni imijyi rero irebye ijya kwegerana ariko cyane cyane ingabo z'abanya Ukraine zari zihamaze iminsi hano hantu zarahafashe rero urumva abarusiya bari bari gushaka uyu mujyi bashaka kugira ngo bawirukanemo abanya Ukraine noneho babashe kuba barwana neza babinjirana babirukana mu bice bindi bafite ikinyamakuru moscow.com nacyo gisubiye kuri iyi nkuru kivuga yuko abasirikare b'abawigina bafashwe bo cyavugaga umubare w'abantu 20 ariko kandi ibindi binyamakuru bikavuga ko bari abantu 18 babashije kuba bafashwe n'ingabo z'abanya Ukraine abandi bagera ku icumi na babiri bo bahise bapfa ariko n'abanya Ukraine nabo rwose ntabwo benshi barusimbutse nabo bahise babakubita ndetse bahasiga gatwe ubu bagiye kwiganirira na shitani tuba dufite amakuru atari hivumbi niyo mpamvu tuba tugomba guhora tubashakira amakuru ndibaza ko mwari mwabyumvise ko abawigani group baje hano mu burasirazuba rero abo ngabo mwumvise ni ibyo ngibyo niko byabagendekeye bakimara gutangira gushaka kurwana ku munsi wo kuwa gatanu nibwo byahise biba ibingibi reka tujye mu yandi makuru uwiteka bahezagire.